abatujwe nyuma yo kwimurwa mu bice byashoboraga gushyira ubuzima bwabo mu kaga baravuga ko kuri ubu imitima yabo iri mu gitereko mu gihe bahoraga bahangayitse ku gihe icyo ari cyo cyose aho bari batuye habateza impanuka twatuye mu kajagari ntabwo hari hameze neza bigaragara hatandukanye naho dutuye mu nzu nziza hari amasuku hameze neza hari ubusitani aho nari ntuye hari ahantu habi pe ahubwo ndashimira umukuru w'igihugu perezida Kagame yadukuye ahantu habi cyane ubu turaryama tugasinzira hari habi hari mu manegeka ku buryo nta wagusuraga ngo ejo azagaruke hari mu ishyamba imvura yaragwaga ntabwo twaryamaga kugira ngo mboneho mba ku giti cyanjye ntabwo byari gushoboka ahubwo ndashimira muzehe Paul Kagame wabashije kumfasha nkaza ahangaha nari ntuye nabo nahishimiraga hari mu mazi ikindi cya kabiri inzu nari mfite ntabwo yari ikomeye nk'iyingiyi kandi nkaba nshimira n'imana n'ubuyobozi bwatuzanye ahangaha abatujwe mu midugudu bavanywe mu manegeka nahashyira ubuzima bwabo mu kaga barasaba ko ubuyobozi bwakomeza kubaherekeza ngo bishakemo ibisubizo ku mibereho yabo urabona twabonye ibyangombwa byacu by'ubutaka by'inzu zacu dushobora nko kugira gute tukabona ku buryo twajya kuri sako ariko dufite isoko buri muntu agashaka icyo akora ibyangombwa byayo ngo atari iby'umuntu ku giti cye tukaba twakaza ku inguzanyo twebwe icyo twasaba nuko abatuzanye hano bazatugezaho iterambere bakadushyiriraho isoko yenda tukaba twabasha gucuruza kuko mwanjye aho nakoreraga ni kure kuva hano ugatega ujya hakurya iriya nabyo biratugoye cyane abakurikiranira hafi ibijyanye no kwimura abatuye ahashyira ubuzima bwabo mu kaga nabo bemeza ko hari ibikwiye kunozwa kugira ngo badakomeza kubera leta umuzigo nk'uko Musime Fred uyobora umwe mu miryango iharanira uburenganzira bwa muntu abigarukaho umuturage niba agiye kwimurwa bigaragara ko ari mu gishanga cyangwa tuhantu hatemewe cyagombye guteguzwa first of all psychologically akabanza akabyakira akagiye kwimuka icya kabiri bakamuha n'umwanya wo kugira ngo nabarebe ngo arimukira he iyo agiye kwimuka rero abakeneye guhabwa n'umwanya wo kugira ngo arimukira hehe arahakorera iki kimutunga kugira ngo ataza gusoza ayongeye kuba umutwaro kuri leta kandi yari yibeshejeho Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Professor Shyaka Anastase avuga ko igikorwa cyo kwimura abari batuye ahashyira ubuzima bwabo mu kaga cyashyizwemo imbaraga nyinshi kandi bitanga umusaruro abatuye mu manegeka nabo bari 1,800 hari abari bari mu bishanga hari nabo basenyewe n'ibiza twarafatanyije kandi iyo urebye igipimo cy'uko twakoze usanga twarashyizemo imbaraga ziruta izo twari dusanzwe dushyiramo mu myaka yashize abari bari mu bishanga nabo bari benshi ariko hashyizwemo imbaraga nyinshi ku buryo benshi muri bo bavanywe muri ibyo bishanga ibishanga byaratazuwe ibishushanyo mbonera bitangiye kubahirizwa ariko n'ubuzima bw'abanyarwanda bwararinzwe muri rusange nubwo amazu yose ntararangira kugira ngo abantu bose bayimukiramo ariko igice kinini hirya no hino mu gihugu hari uturere twamaze gutuza abasaga za 400,500 tumwe mu turere two mu ntara n'umujyi wa Kigali twakunze kugaragaza imibare iri hejuru y'abagombaga kwimurwa mu ntara y'amajyepfo akarere ka Nyaruguru kagombaga kwimura imiryango 825 kamaze kwimura imiryango 339 mu ntara y'iburengerazuba akarere ka Ngororero kagombaga kwimura imiryango 1574 ubukimuye 1256 akarurindo mu majyaruguru imiryango 16 172 niyo yimuwe mu burasirazuba muri Gatsibo imiryango 9 179 yarubakiwe indi 40 irakodesherezwa indi icumbikirwa na bagenzi babo cyangwa irikodeshereza mu gihe umujyi wa Kigali wagombaga kwimura imiryango 2856 yari ituye mu bishanga bose bakaba barimuwe imiryango 86 ikaba ariyo igikodesherezwa John Bicamumpaka Televiziyo y'u Rwanda i Kigali